reka mbifuriza kugira ibihe byiza nshuti bakunzi mudukurikiye kuri radio Rwanda ndetse na televiziyo Rwanda. Tubifurize kandi kugira icyumweru cyiza. Mu kiganiro dusangira ijambo rero tugiye kuganira ku bigendanye n'ubumwe n'ubwiyunge guhera ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 n'ukwezi kwahariye umwe n'ubwiyunge. Bimwe mu bikorwa bigomba gukorwamo rero harimo no gutoranya abarinzi b'igihango. Ese abarinzi b'igihango batoranywa bate? Ese ni bantu ki ubundi? Ese umuntu aba umurinzi w'igihango byagenze gute? Ibi byose nibyo tugiye kusobanura muri iki kiganiro kugira ngo tubisobanure tumenye n'icyo abarinzi b'igihango bamaze gufasha igihugu mu mwe n'ubwiyunge. Nakaba hariyo mpamvu turi kumwe hano na Bwana Fidel Ndayisaba, umunyamabanga nshingwabikorwa wa Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge. Tubahaye ikaze. Murakoze cyane, mwaramutse neza. Mwaramutse neza. Turi kumwe kandi na Iyamuremye Regine, n'umunyamabanga nshingwabikorwa wa Unity Club Intwara Rumuri. Tubahaye ikaze namwe. Murakoze cyane, mwaramutse. Murakoze cyane. Dutangira ikiganiro Bwana Fidel, mu byo muzakora muri iki cyumweru harimo muri uku kwezi harimo no gutoranya abarinzi b'ibihango. Ariko umurinzi w'igihango badusobanura ni muntu ki, abarakoze ibiki? N'abarinzi b'igihango. Abarinzi b'igihango. Abarinzi b'igihango kugira ngo byumve neza ni ngombwa no kongera gusobanukirwa iki gihango ari cyo. Ubundi mu Kinyarwanda igihango tuzi ko n'amasezerano akomeye ubundi abantu bazira kwica, amasezerano adatatirwa. Igihango mu Kinyarwanda rero kikaba cyari amasezerano abanyarwanda bagiranaga, ariko tubyumve birenze amasezerano asanzwe nk'aya ngaya, ku buryo mu myumvire no mu muco wabo bumvaga yuko uramutse wishe ayo masezerano byakugeragaho n'ingaruka zikomeye, ndetse baravuga ko igihango cyaguhitana, igihango kiragusama. Igihango cy'abanyarwanda kivugwa aha ngaha rero ku barinzi b'igihango ni isano ikomeye ihuza abanyarwanda, ari bwo bumwe bwabo abanyarwanda bene u Rwanda, ari bo bene gihugu bahujwe no kuba basangiye igihugu n'ibindi byagiye bibaranga byabahaye imbaraga zabo, ibyo bikaza guhurizwa mu ijambo rimwe, ubumwe bwabo. Mu mateka y'imiyoborere y'iki gihugu cyane cyane guhera ku gihe cy'ubukoroni no mu bihe by'imiyoborere mibi yaranze iki gihugu mu mateka y'igihe cyashize mbere y'uko u Rwanda rubohorwa, ubumwe bw'abanyarwanda bwaratatiwe. Twagize ibihe bikomeye buratatirwa, ariko kandi hari abakomeye kuri ubwo bumwe bw'abanyarwanda, hari abakomeye kuri iyo sano muzi ubundi zira gutatirwa. Abo rero nibo barinzi b'igihango, bakirinze mu bihe bikomeye by'amateka, ndetse na nyuma n'u Rwanda rumaze kubohorwa hari abagiye bakora ibikorwa byo kongera kubungabunga ubumwe bw'abanyarwanda mu rugendo rw'ubwiyunge. Bakora ibikorwa n'ibikorwa bidasanzwe. Ikindi kandi abarinzi b'igihango bagira indangagaciro zibaranga. Icya mbere ni uko indangagaciro remezo z'abanyarwanda zibaranga mu buzima bwabo bakazikomeraho, ari zo gukunda igihugu, gukunda igihugu n'abanyarwanda, gukunda abanyarwanda, ukomeye ku bumwe bw'abanyarwanda, ukomeye ku bunyarwanda, abakunda igihugu agakunda abanyarwanda, bagakomera ku ndangagaciro y'ubumwe, kuko nyine mu mibereho yabo, mu migirire yabo barangwa no kurinda ubumwe no kububungabunga, bakarangwa no kugira ubupfura. Umurinzi w'igihango aba ari imfura. Bakarangwa kandi n'indangagaciro yo gukunda umurimo, gukora kugira ngo abantu bashobore kubaho neza, bashobore gutera imbere. Kuri izo ndangagaciro abarinzi b'igihango barangwa no kugira n'izindi ziyongeraho zishamikiye kuri izo, kuko izo ni indangagaciro enyeremezo ziranga umunyarwanda, zubatse ndi umunyarwanda. Izo nizo ziranga ubunyarwanda, ku munyarwanda wese muzima izo zikwiriye kumuranga uko ari enye. Ubo rero hongeraho izindi zishamikiye kuri izo, harimo gukomera ku kuri, gukoresha ukuri, bakarangwa n'ubworoherane, bakarangwa no kwicisha bugufi, bakarangwa no kwanga no kurwanya jenoside n'ingengabitekerezo yayo, bakarangwa no kwanga akarengane no kukarwanya, bakarangwa kandi mu mibereho yabo ya buri munsi
no kugira ubuhamya bwiza mu muryango nyarwanda. Mu byo mukora mutoranya abarinzi b'igihango, mbere nuko hari aho bagize uruhare mu gutabara abantu, igihugu, ubumwe n'ubwiyunge, ariko igihugu cyafashe umurongo ubu ngubu. Abo muzatora bazaba barakoze iki ko bigendanye n'ubumwe n'ubwiyunge ubu ngubu igihugu kikaba gifite umurongo, muzabatora mushingiye kuki? Urakoze cyane, kuko nibyo koko hari n'abitiranye ko abarinzi b'igihango baba ari abagize uruhare mu kurengera abahigwaga muri jenoside yakorewe abatutsi mu gihe cya jenoside gusa. Si bo bonyine, no mu bindi bihe by'amateka y'iki gihugu birumvikana. Mu gihe cya jenoside ni igihe gikomeye cy'amateka, hagaragaye abantu koko bakomeye kuri za ndangagaciro, barinda cya gihango cy'ubunyarwanda, barinda bene wabo b'abanyarwanda. Ariko no mu bindi bihe n'ubu ngubu rero haracyakenewe ababungabunga ubumwe bw'abanyarwanda, bakora ibikorwa bidasanzwe mu rugendo rw'ubwiyunge. Na nyuma ya jenoside nko mu gihe cya Gacaca hagaragaye abantu bakoze ibikorwa bidasanzwe barangwa na za ndangagaciro navuze. Nyuma turangije inkiko Gacaca, ubu ngubu harimo gushyira mu bikorwa ibyazo, naho hagenda hagaragaramo, kuko ubu ngubu kurangiza inkiko Gacaca biracyakomeza, imanza z'inkiko Gacaca kurangiza imanza biracyakomeza. Haracyagaragaramo rero n'abandi bakora ibikorwa bidasanzwe bifasha abanyarwanda mu gusoza neza imanza za Gacaca, ariko no mu mibereho no mu mibanire ya buri munsi mu rugendo rw'ubwiyunge. Ni urugendo rukomeza, si ikivi twavuga ko twashoje. Bavuga ko abarinzi b'igihango bari mu byiciro bine: akagari, umurenge, akarere no ku rwego rw'igihugu. Birashoboka ko umuntu ashobora kuzamurirwa intera akava mu kagari akajya ku rwego rw'igihugu? Bikorwa bite ibyo? Murakoze cyane, birashoboka rwose. Amaze kubisobanura ko abarinzi b'igihango bafite indangagaciro zihariye. Kugira ngo bagere rero muri ibyo byiciro nabyo hari ibigenderwaho. Ku rwego rw'akagari birumvikana ko ari wa wundi uba ufite bwa buhamya bwiza mu muryango, ari wa wundi ukora ibikorwa bigamije kubaka ubumwe bw'ahatuye, atirebye, atarebye inyungu ze bwite wenyine, ndetse akaba ari n'ibikorwa byagaragaje koko umusaruro mu kubaka bwa bumwe n'ubwiyunge. Iyo tugeze rero ku rwego rw'umurenge, aba hisumbuye. Ku rwego rw'akagari batorwa n'inteko y'abaturage, ariko babandi batowe mu tugari twose bakazamuka ku rwego rw'umurenge. Iyo bageze ku rwego rw'umurenge hari komite tekinike igizwe n'ubuyobozi bw'umurenge. Birumvikana haba harimo abashinzwe cyangwa se abahagarariye inzego z'umutekano, inzego z'amadini, inzego z'uburezi, ndetse n'inzego z'abategarugori n'inzego z'urubyiruko. Abo bose rero bagira uruhare kongera kureba muri babandi batoranijwe ku rwego rw'akagari, ese abo barinzi b'igihango ni bande bafite undi mwihariko urenze, kuko za ndangagaciro dufatira kuba mu kagari izo navuga ko ziri rusange ku wagize amahirwe yo kugira iryo zina cyangwa se kwitwa iryo zina ry'umurinzi w'igihango. Ariko iyo tugeze ku rwego rw'umurenge harimo ababa baratangiye n'ibikorwa bifatika byo gukemura cyangwa se byo kubonera ibisubizo bya bibazo byatewe n'ingaruka za jenoside yakorewe abatutsi, cyane cyane ingaruka tubona mu bana, ingaruka tubona ku babyeyi b'abapfakazi, ndetse no ku bandi bacitse ku icumu rya jenoside. Ibyo bikorwa rero biba bije ari akarusho, bikamugira umurinzi w'igihango ku rwego rw'umurenge. Abatambutse ku rwego rw'umurenge bagatoranywa kujya ku rwego rw'akarere, baba bagize nanone akandi karusho mu kugira ngo bagaragaze koko ko bya bikorwa byabo ari umwimerere. Nibo babyitekerereje, nibo babitoje abandi banyarwanda, nibo mbese babigaragaza mu buryo bwihariye, kandi akaba ari ibikorwa ubona biramba mu kubaka bwa bumwe bw'abanyarwanda.
abo bavuye ku karere barazamuka bakagera ku rwego rw'igihugu. Urwego rw'igihugu tukabona nanone akandi karusho, kuko iyo tugeze ku rwego rw'igihugu ni naho komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge na Unity Club tugira uruhare rukomeye mu guselekisiona cyangwa se mu gutoranya abarinzi koko bazitwa abarinzi b'igihango ku rwego rw'igihugu. Bya bikorwa nari maze kuvuga bituma bimuhesha iryo shema ryo kuba ariho yubaka ubumwe bw'abanyarwanda, biba ari ibikorwa byanabyaye imbuto, byeze imbuto. Ni ukuvuga ko atari we wenyine uba ukibikora, kwa guharanira inyungu rusange aba yarabikoze atireba, aba yarabikoze ahubwo atoza n'abandi, bakamwigiraho bakamureberaho, tukavuga ati byeze imbuto kuko atakibikora wenyine, ahubwo byagiye bisakara ari mu baturanyi, ari no mu bandi bantu hanze y'abaturanyi be, ugasanga ari ibikorwa bigenda koko byubaka izina mu buryo bufatika. Kuzamuka rero kugira ngo usubize ikibazo warumbajije, kuzamuka uva ku ntera imwe ujya ku yindi birashoboka, kuko kubaka ubunyarwanda, kubaka ubumwe ni urugendo nk'uko yabivuze, ni inzira tugomba kubaka umunsi ku wundi. Bivuze ko niba yaratangiye ari umurinzi w'igihango ku rwego rw'akagari, akagenda atera imbere cyangwa se ashyira ingufu zihagije, ingufu zimuturutseho cyangwa se zinaturutse ku bandi bashobora kumwunganira, ashobora kuzamuka akava ku cyiciro kimwe akagera mu kindi cyiciro. Wenda sinzi nimba ibihembo nabyo mubishyira imbere cyane, ariko umuntu watoranyijwe ku rwego rw'akagari, umurenge, urwego rw'igihugu, hari icyo mumugenera, hari ishimwe mumugenera, cyane ukumuha iryo zina gusa? Ntabwo uburinzi bw'igihango ari izina gusa, ntabwo ari izina gusa. Na mugenzi wanjye yabisobanuye neza cyane. Uburinzi bw'igihango icya mbere ni za ndangagaciro zimuranga. Ishimwe rero rigenerwa umurinzi w'igihango ryagenwe na komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge na Unity Club. Ishimwe rya mbere ni ukumenya ibyo bikorwa, kubimurikira abanyarwanda, ndetse na nyiri gukora ibikorwa ariwe murinzi w'igihango akaba yagira n'iryo shema ry'uko tumugaragaje imbere y'abanyarwanda, mu rwego rw'akagari, mu rwego rw'umurenge, mu rwego rw'akarere. Abo barinzi b'igihango barashimwa kandi bakamurikirwa abandi banyarwanda mu nteko baba baratorewemo, hakaba no kumenya no kumenyekanisha ibikorwa byabo. Murabizi ko hari ibiganiro bijya biba kuri hano kuri televiziyo ndetse no kuri radiyo, basigaye bagenda mugasanga abarinzi b'igihango aho batuye kugira ngo babahe ubuhamya bwabo. Ko twabonye ni kimwe mu bifasha koko abanyarwanda, ni kimwe mu bifasha by'umwihariko urubyiruko kugira ngo bagire nabo izo ndangagaciro, bumve ubutwari bagiye bagira mu bihe bitandukanye by'amateka aremereye y'igihugu cyacu. Ni ikintu rero gikwiye ko bashimwa bakamenyekana. Kuri twebwe ishimwe rya mbere nkeka ko ari iryo ngiryo. Hari abajya bumva ishimwe bakagira ngo byaba ari nk'ishimwe ry'amafaranga cyangwa usibye ko nabyo byageze aho bigashoboka, ariko ishimwe rya mbere ni ukugira ngo ni ukumenya iryo shema bagize n'ubwo butwari bagize, tukaberekana tukabashima ku mugaragaro imbere y'abandi banyarwanda. Ku bigendanye bwana Fidèle, ku bigendanye no gufasha urubyiruko noneho kumva ubumwe n'ubwiyunge no gukomeza kuba aba barinzi b'igihango bakomeza bakabaho no mu rubyiruko bakavamo ko bagaragaza ko abarinzi b'igihango bashobora no kwitangira igihugu mpaka upfuye kukirinda, kugira ngo ya myumvire yo kuba yakigambana cyangwa yakumva atagishaka kwigira hanze cyangwa agashaka gukora ibinyuranyije n'ibigomba kuba ku murinzi w'igihango. Muri gukora iki kugira ngo urubyiruko rubashe kumva ibi bintu? Abarinzi b'igihango ubu ni gahunda Madame Regine Umunyamabanga Nshingwabikorwa wa Unity Club Intwararumuri araza kudufasha ku mavu n'amavuko ya gahunda y'abarinzi b'igihango, kuko ni mu by'ukuri ni gahunda yaje ari kimwe mu bigize gahunda ngari ya Ndi Umunyarwanda.
kandi hari ibyayibanjirije bigamije gufasha koko abanyarwanda ari abakuze n'urubyiruko kubamurikira uko bakwiriye kwitwara mu rugendo rw'ubumwe n'ubwiyunge. Ngarutse ku barinzi b'igihango nyirizina n'urubyiruko, impamvu nyamukuru ya gahunda y'abarinzi b'igihango imwe kugira ngo gusa abantu ku giti cyabo bakoze bya bikorwa bidasanzwe baranzwe na za ndangagaciro zishimwa bamenyekane babe ibyamamare gusa, nabyo ni byiza kuko bakoze ibikorwa byiza bakwiriye kumenyekana bagashimwa rwose, umuryango nyarwanda ukabamenya, ariko harimo ikindi gikomeye, ni ukugira ngo ibikorwa byabo, izo ndangagaciro, iyo migenzereze yabo ihabwa agaciro koko. Madame Regine yabisobanuye neza ko ishimwe rikuru ni uguhesha agaciro ibyo bikorwa, kuko ni ibikorwa bikwiriye kumenyekana, ni ibikorwa bitazigera byibagirana, ni ibikorwa bizahora abanyarwanda babyibuka, bakamenya ko hari abantu bakoze ibikorwa bidasanzwe mu kurinda igihango cy'ubunyarwanda, nubwo twagize ibyago hakagira abagitatira bagatatira ubumwe bw'abanyarwanda, ariko ntibapfiriye gushira, hari abakomeye kuri ya sanumuzi. Ibyo rero kubimenyekanisha, kandi iyo bimenyekanisha birumvikana, bimenyekana na nyirabyo n'uwabikoze nawe amenyekana, bituma bigera cyane cyane ku batoya. Ni intego, ni ukugira ngo bimenyekane, bifashe abanyarwanda bose, cyane cyane ababyiruka bagira ingero nziza zo kwigiraho, kandi babone ko n'ibikomeye bishoboka. Aha turavuga abarinzi b'igihango mu bihe bitandukanye by'amateka, ariko nko mu gihe cya Jenoside tuzi abantu bitanze, harimo abarinzi b'igihango benshi dufite batakaje ubuzima bwabo mu gihe cya Jenoside barengera bene wabo b'abanyarwanda bahohoterwaga, bicwaga muri Jenoside kuko ari abatutsi gusa, akemera bamwe ndetse rwose bakanahangana n'imbaraga zirimo iza leta, kuko icyo gihe leta iyo yari iyoboye Jenoside, bamwe bakahangana n'imbaraga z'ababyeyi babo n'abavandimwe babo mu miryango, rimwe na rimwe batabyumvikana, batabashyigikiye, ariko bagafata icyemezo cyo guhisha umuntu, kamurwanaho, kamutunga, kandi arimo kugenda nawe akora ku buryo bushoboka, akoresha amayeri yose kugira ngo ba bantu batabimenya, banabimenya akagerageza hari abagiye bagerageza kwitambika hagati kugira ngo batabahitana, hari n'abahatakarije ubuzima. Ibyo ni ingero zikomeye zereka urubyiruko rwacu ko no mu bihe bikomeye mu kurinda ubumwe bw'abanyarwanda no kurinda ubunyarwanda tudakwiriye kugamburuzwa n'amananiza, kandi hari ababikoze tuzahora tuzirikana, ibikorwa byabo bizahora byibuka igihe cyose. Ubwo amavu n'amavuko, ni ukubera iki mwahisemo gushyiraho iyi gahunda y'abarinzi b'igihango? Mwabitewe n'iki? Byaje bitundi? Murakoze cyane. Mu by'ukuri ntabwo ari gahunda yaje gutya gusa idafite aho iturutse. Yari abisobanuye ati yavuye muri gahunda ngari ya Ndi Umunyarwanda, mu rwego rwo kugira mu nshingano, navuga mu nshingano nyamukuru ya Unity Club ndetse na Komisiyo y'Ubumwe n'Ubwiyunge, hari guhora duharanira kureba ese ni iki cyashobora gukorwa kuko kugira ngo hakomeze kubakwa no kubungabunga ubumwe mu banyarwanda. Akaba ariyo mpamvu yatumye hajyaho ihuriro, Unity Club yashyizeho ihuriro ngarukamwaka rihuza abanyamuryango ba Unity Club n'abandi bayobozi ku rwego rukuru rw'igihugu. Iryo huriro rero ryagiye riganira kenshi kuri cyane cyane kuri ayo mateka aremereye. Ni amateka aremereye y'igihugu cyacu, ariko ni amateka yacu. Habaye rero ibiganiro byinshi ku mateka aremereye y'igihugu, tugenda tufatanya mu gusesengura inzitizi n'ibibazo bishobora kuba bigihari kugira ngo hongere hubakwe ubumwe bw'igihugu cyacu. Ariko ntiduhagarare gusa ku nzitizi, hakaba no gushaka ni iki cyashobora gukuraho izo nzitizi, ni iki cyashobora kuzana ibisubizo. Ariho mu mwaka w'2013 havutse gahunda ya Ndi Umunyarwanda
kuko ni gahunda ikubiyemo ibyo byose, iganirwamo amateka, iganirwamo ibibazo bishobora kuba bigihari nk'inzitizi z'ubumwe n'ubwiyunge, ariko itanga n'ibisubizo. Harimo rero n'inkingi nkuru twagiye tugenderaho muri gahunda ya Ndi Umunyarwanda, ari zo igihango. Yasobanuye ko no mu bihe by'amahina hari abantu batigeze batatira icyo gihango, bagakomera ku gihango, ari nacyo cyatumye n'igihugu cyacu navuga kigihagaze uyu munsi kikiriho. Indi nkingi nkuru twagiye tugarukaho ni inkingi yo komorana ibikomere hagati y'Abanyarwanda. Izo nkingi ebyiri rero nizo zakomeje gusesengurwa. Muri ubwo busesenguzi hagaragara koko kw'abo Banyarwanda babaye indashyikirwa, babaye intwari koko, bagakomera ku Bunyarwanda, bakanga gutatira cya gihango, bagomba kumenyekana kugira ngo bifashe muri ya nzira yo kubaka ubumwe n'ubwiyunge. Kubaka ubumwe n'ubwiyunge navuga ko ari urugendo, ntabwo ari ibintu tunagereraho rimwe twese icyarimwe. Hari abatangira bakihuta, hari abandi bakomeza kugenda bazitirwa cyangwa se babohana ya mateka. Bikaba ngombwa rero ko buri gihe muri bya biganiro haba gutekereza ku gishobora kuba cyafasha mu kwihutisha kubaka ubwo bumwe n'ubwiyunge. Nuko rero gahunda y'abarinzi b'igihango yaje, twasanze kuba hari abo bantu batatatiriye igihango bashobora kubera abandi Banyarwanda urugero rwiza, n'abumvaga ko bidashoboka kuba bagira ubutwari mu bihe bidakomeye, bakarebera kuri abo Banyarwanda batari bafite n'ubushobozi wenda bunahambaye, bakaba bagira icyo bakora nabo bakiyubaka. Ku bigendanye n'icyo kuba abarinzi b'igihango bagiriho n'ubu bakigaragara, mukinabatora mukabashima, bimaze gufasha iki igihugu? Wenda mwese mushobora kuza kugira icyo mukivugaho, ariko wenda nahera kuri mwe Madame Regine. Murakoze cyane. Kuba abarinzi b'igihango baragiyeho ndetse bakaba bakigaragara, mvuge ko atari nabo n'abakiriho gusa bakigaragara. Mugenzi wanjye yari yabisobanuye ko igikuru ntabwo ari umuntu, ahubwo ni ibikorwa bakoze, ibikorwa byiza byabaye umurage mu gihugu cyacu, ni ibikorwa bitazigera binazima. Kuko no muri abo barinzi b'igihango dufitemo n'abitabye Imana, ariko uyu munsi bakivugwa. Kuba bakivugwa rero nuko twasanze bya bikorwa ari urugero rwiza kuri benshi, ari urugero rwiza runavuga muri make, cyangwa se rutuyobora kumenya za ndangagaciro ziranga Umunyarwanda, ziranga Ubunyarwanda tugomba guharanira twese. Akandi kamaro navuga abarinzi b'igihango bagaragaje cyangwa se bagize, ukabona biriho binabyara n'umusaruro, nuko buri wese yumva ko ashobora kuba yaba umurinzi w'igihango, bitagombeye amashuri, bitagombeye ubushobozi buhambaye, bitagombeye kuba ari imyaka runaka, ko igikuru ari ukugira gusa ubwo butwari no guharanira gukora icyiza. Navuga rero ko bimaze kugaragaza umusaruro rwose ufatika kandi mwiza. Buri gihe tubona mushyiraho statistique y'uko ubumwe n'ubwiyunge buhagaze, ariko nko ku nkingi y'abarinzi b'igihango byabafashije iki kuri ubu bumwe n'ubwiyunge? Icya mbere ni uko buriya kuba n'u Rwanda rugihagaze nk'uko Madame Regine yabivuze, tubikesha abarinzi b'igihango barinze igihango cy'Ubunyarwanda. Buriya mu by'ukuri hari abazwi bari ku rutonde batoranijwe n'ibikorwa byabo bikamenyekana kandi ni gahunda izakomeza, ariko uburinzi bw'igihango ni bugari. Abarinzi b'igihango abafashe umugambi wo kubohora u Rwanda bayobowe n'uburinzi bw'igihango, bagahagarika jenoside yakorewe Abatutsi, ni uburinzi bw'igihango bukomeye. Ibyo nibyo byaduhaye urufatiro kuba hari
bamwe mu banyarwanda reka twibutse yuko harimo n'abanyamahanga, harimo na bamwe mu banyamahanga babaye abarinzi b'igihango, nabo baranzwe na za ndangagaciro, bakora n'ibikorwa bikomeye byo kurinda ubumwe bw'abanyarwanda. Hari ababonetse kandi babishimiwe, reka twizere ko hari n'abandi bashobora kuzaboneka. Ariko by'umwihariko kuba hari abanyarwanda baharaniye kongera kugarurira agaciro ubunyarwanda, kongera gusubiza abanyarwanda uburenganzira bungana mu gihugu, bagahagarika jenoside yakorewe abatutsi, tugatangira urugendo rwo kongera kubaka ubumwe bw'abanyarwanda. Ibyo ni uburinzi bw'igihango. Kutuma rero kuba bamenyekana by'ubwabyo tuba turimo twiyigisha, ni amasomo, kuko imigenzereze yabo n'ibyabaranze ni amasomo ku banyarwanda bariho ubu n'abazaza. Iyo batoranywa abarinzi b'igihango, ubwabyo urugendo binyuramo kugira ngo batoranywe nabyo ubwabyo biba irindi somo. Reka wenda turebe nko muri iki gihe, turi mu gihe cya COVID-19, icyorezo cyugarije isi n'u Rwanda. Ubundi gutoranya abarinzi b'igihango bimenyerewe yuko bikorwa mu nteko y'abaturage, niho byatangiriraga mu kagari, abaturage bagahura bakabanza bakanaganira ku burinzi bw'igihango icyo ari cyo, bakongera bakibutsa uburinzi bw'igihango icyo ari cyo kugira ngo nabo ubwabo bibatere ishyaka ryo kubiharanira. Ubu rero guhuza abantu benshi ntibirimo gukunda muri iki gihe mu rwego rwo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo, ariko za nzego n'ubundi zigira uruhare mu kubemeza ni amatsinda y'abantu bakeya bashobora guhura bubahirije ingamba zo kwirinda, bo bazakomeza. Mu kubona amakuru ubu muri uyu mwaka bazifashisha abantu bagize ihuriro ry'ubumwe n'ubwiyunge ku rwego rw'umudugudu. Iyo ni itsinda ry'abantu barimo abayobozi ayobora umudugudu, ubu ngubu komite y'umudugudu, n'abandi mu buryo umudugudu bamwe abayobozi benshi cyane, harimo abajyanama b'ubuzima, harimo abayobozi b'amasibo, harimo abunzi barangije manda yabo ubu ngubu, ariko n'abarangije babaye muri izo nshingano bakomeza kuba muri iryo huriro. Ni ihame dukomora ku muryango Unity Club Intwararumuri, ihame ryiza ryo kutava mu nshingano, kudacyura igihe mu nshingano nubwo umuntu yava mu mwanya w'ubuyobozi. Harimo rero n'abageze kuba abayobozi mu rwego rw'akagari, rw'umudugudu, hari n'abahagarariye za nzego twavugaga, urubyiruko, abagore, inama y'igihugu y'abagore, n'umujyanama uhagarariye buri mudugudu mu nama njyanama. Abo bose umuyobozi w'umudugudu ari we muyobozi w'ihuriro, ashobora no kureba n'abandi bagira uruhare mu bumwe n'ubwiyunge akaba yamwongeramo. Abo ngabo bazafata umwanya wo guhura baganira. Igihe barimo kuganira banareba niba mu mudugudu wabo, mu baturanyi babo, haba harimo abantu bujuje ibibagira abarinzi b'igihango, kuko umuntu agirwa umurinzi w'igihango n'ibyo yakoze n'indangagaciro zamuranze, ntabigirwa n'urwego runaka. Mu gihe barimo kubisuzuma nk'ihuriro ry'ubumwe n'ubwiyunge ryo ku rwego rw'umudugudu, ubwabo ni isomo. Nibyo navuga ngo abarinzi b'igihango n'ubuzima bwabo n'imigenzereze yabyo bitubera isomo. Nka ba bantu bashinzwe gufasha abandi ku rwego rw'umudugudu bagize ihuriro ry'ubumwe n'ubwiyunge, gufata umwanya bakicara bakaganira ku burinzi bw'igihango, bakareba niba hari ababa bahari kugira ngo ibyabo bimenyekane, batanga amakuru azamuke muri za komite, kuko kuri buri rwego hariho komite ya Ndi Umunyarwanda. Mu by'ukuri iyo ku rwego rw'umurenge hari n'iyo ku rwego rw'akagari n'iyibanza, iyo ku rwego rw'umurenge n'iyo ku rwego rw'akarere, kuzageza ku rwego rw'igihugu, aho komite tekinike ihurirwamo n'inzego zihuzwa na komisiyo y'igihugu y'ubumwe n'ubwiyunge ifatanije n'umuryango Unity Club Intwararumuri. Tugenda dusuzuma tukareba koko aba bantu batoranijwe n'ibyo bikorwa ko byujuje ibisabwa kandi bikandikwa neza kugira ngo bizakomeze kwigirwaho. Byagize rero umusanzu ukomeye cyane guhera ku kwigisha abanyarwanda, kwigisha abafite uruhare, natwe ubwacu turi mu nshingano, mu mirimo ishinzwe guteza imbere ubumwe n'ubwiyunge mu gihugu, komisiyo y'igihugu y'ubumwe n'ubwiyunge, umuryango Unity Club Intwararumuri dufatanya muri urwo rugendo.
iyo turimo gusuzuma tubona ubwo buhamya, tubona ibyo bikorwa, bitubera natwe izindi ngero nziza, amasomo kuri twebwe ubwacu, ariko kandi n'amasomo yo gukwirakwiza ahandi. Abarinzi b'igihango rero bagize uruhare kandi bazakomeza no kugira uruhare mu gutoza abanyarwanda gukomera ku ndangagaciro y'ubumwe bwabo. Hari ikibazo nakubajije kare, reka nongere nkibaze. Nk'umujene uvuga ati genda umashaka kuzaba nk'umurinzi w'igihango, aho atari kose ko nta bantu bari kwicwa, ndakora iki? Ubu yakora iki? Reka mpere kuri umwe wabaye umurinzi w'igihango ku rwego rw'igihugu uheruka guhabwa ishimwe, witwa Gasore Serge w'i Bugesera, ari mu rubyiruko, ibikorwa byinshi yabikoze, yabitangiye kubikora ari urubyiruko, n'urubyiruko warokotse jenoside. Aho ubwo biranafasha kumva abantu kumva yuko umurinzi w'igihango si warwanye kubahigurwa muri jenoside wenyine. Nibyo abo barimo, ariko n'abandi mu bindi bihe. We icyo yakoze, yarebye iwabo, areba amateka ashaririye ya jenoside, uburyo yahashegeshe, abona umwijima uhari, abona uburyo abantu babayeho nabi, afata icyemezo cyo guhindura wa musozi wari uriho umwijima kuhahindura umucyo. Atangira ibikorwa byo akoresheje impano afite impano zo kuba siporo, ahera kuri ibyo, atangira gufasha abana batoya mu mibereho yabo, kubahuza kandi atavangura. Hura n'abagize uruhare mu kwica umuryango we, bamwe bafunguwe barangije ibihano byabo, bemeye kongera kubana n'abandi mu mahoro, arabafasha ndetse abaha n'akazi n'abana babo. Ashyiraho ibigo bitandukanye, agenda ashakisha uburyo bwo kubishyiraho kugeza ku mashuri, ivuriro. Ibyo byose biza bigamije gufasha ba baturanyi no guhindura ya sura ya hantu mu by'ukuri hari harabaye mu icuraburindi, ubu hakaba haraje umucyo. Ni urugero, ni rumwe mu ngero bakoze ibikorwa nyuma ya jenoside yarahagaritswe, kuko ari ubu ari no mu gihe kizaza tuzakomeza gukenera abantu bakora ibikorwa bikomeye byo kubungabunga igihango cy'ubumwe bw'abanyarwanda. Kandi rero ubumwe n'ubwiyunge ni urugendo, ni ikivi mu by'ukuri tujya tuvuga ko ari ikivi kitagira aho cyusiriza, kuko ni ikivi gikomeza. Tugomba gukomeza no hagati aha ngaha haba ibigusha abantu, haba ibica intege abantu. Mu gihe cyose hazakenerwa abakomeza gufasha abantu, abakomeza kugira ingero nziza zireberwaho mu baturage aho babana. Abo rero bagomba kumenyekana, n'ibikorwa byabo bikamenyekana, bigakomeza bikaba uruhererekane rukomeza kugenda rwigirwaho. Madame Regine, hari igihe umuntu ashobora kuba ari umurinzi w'igihango ariko akabyamburwa? Birashoboka? Birashoboka, ariko niyo ukoresha iryo jambo ngo arabyamburwa, niwe ubyiyambura. Kuko kuba yarabaye umurinzi w'igihango, ibyo twakomeje gusobanura, biva ku bikorwa yakoze, biva ku myitwarire yagize, biva no ku myitwarire yaba agifite niba ari umuntu ukiriho koko. Iyo myitwarire rero ubundi yagombye kumuranga igihe cyose. Yagombye kumva ko no kuba yarahawe ishimwe ry'ubumwe akamenyekana, ndetse agahabwa, hari umudari tugena uherekeza iryo shimwe nk'ikimenyetso cy'uko umuntu koko yashimwe, aba agomba ubundi kubizirikana no guhora abungabunga cyangwa se yirinda kuzatatira icyo gihango. Niba agize za ntege nke za muntu, niba agize imyitwarire itari myiza, imyitwarire itakiri rwa rugero rwiza umurinzi w'igihango yagombye gutanga muri ya nteko nanone itoranya abagomba kuba abarinzi b'igihango, baba bafite ku uburenganzira bwo kumwereka ko yatatiye igihango.
nabyo twatangiye tuvuga tuti iyo utatiye igihango kiragusama. uwo nawe aba yatatiye igihango ntaba akiri muri wa murongo mwiza, ntaba akiri rwa rugero rwiza twakwereka abanyarwanda cyangwa se natwe twakomeza kugenderaho no kwigisha no gushima, ahubwo yamburwa ryashimwe agasabwa nanone ntibamurekeraho, asabwa kongera kugerageza kujya muri wa murongo mwiza ariko atakitwa rya zina ry'umurinzi w'igihango. Ku bigendanye noneho Bwana Fidèle ndasaba ku bigendanye no gufatanya n'abandi kugira ngo bitozwe ibi byo kugira ngo umuntu niyo atamurinzi w'igihango ariko agira uruhare mu bumwe n'ubwiyunge, agira uruhare gukunda igihugu, mukorana mute yaba ari mu burezi yaba ari mu madini n'amatorero, mukorana mute kugira ngo ibyo bintu bigishweyo? Imiryango ishingiye ku myemerere, amashuri, aho hose ni urubuga mu by'ukuri rubereye gutoza abanyarwanda kugira indangagaciro z'abanyarwanda bazima, kuko iyobokamana bundi iyobokamana rizima ni ritoza umuntu kuba umuntu muzima, kandi umuntu muzima w'umunyarwanda arangwa na za ndangagaciro twavuze ziranga abanyarwanda. Uwigisha iyobokamana inyigisho yagera ku ntego nyakuri ari uko yigishije hano muri iki gihugu cyacu, turebye mu mateka yacu ko yigishije iyobokamana rishobora kugeza ku banyarwanda ku gukunda igihugu no gukunda abanyarwanda ndetse n'abaturarwanda, kuko hari n'abanyamahanga baba muri uru Rwanda. Kuba abantu bazima bafite ubupfura, kuba abantu bazima barangwa n'ubumwe, kuba abantu bazima barangwa no gukunda umurimo kugira ngo bashobore kwiteza imbere. Mu mashuri ho by'umwihariko hari itorero mu ishuri, ku rwego rw'ishuri, hakaba n'amasomo ubu ngubu no mu bitabo bikoreshwa mu mashuri byinjijwemo indangagaciro zo kubaka amahoro n'ubumwe n'ubwiyunge, kugira ngo mu bana mu byo biga mu masomo baba biga muri za texte mu bitabo basoma, burya ushobora kumwigisha ikintu iki n'iki, siyansi iyi n'iyi, ariko haba hari texte, hari ibiba byanditse, ayo magambo akoreshwamo iyo uyakoze neza ukayubaka neza ku buryo amugeza kuri bwa bumenyi ushaka kumwigisha, ariko harimo na za ndangagaciro, nibyo bifasha abanyeshuri. Ariko hakaba n'umwanya wahariwe ibiganiro byo kubatoza kuko gukunda igihugu, kubatoza ibijyanye n'amateka y'igihugu cyacu, byiyongera ku isomo ry'amateka ryigeze kugira igihe ritigishwa, ariko ubu ngubu habonetse imfashanyigisho, abarimu barahuguwe, bazakomeza no guhugurwa kugira ngo bakomeze kubibigisha ku ishuri ho rwose. Birumvikana niho abana bagomba gutangira gutorezwa hakiri kare kandi byitaweho cyane. Madame Regine, hari imbogamizi mu gihura nazo mu kujya gushaka abarinzi b'igihango n'ibikorwa byabo, aho mujya hirya no hino, hari imbogamizi mu gihura nazo? Imbogamizi urebye ntizishobora kubura. Imbogamizi ya mbere cyane cyane mu bo dufatanya mu gutoranya abarinzi b'igihango, hari igihe abantu bahindurirwa imirimo, ugasanga ya komite twavugaga iri ku rwego runaka, haba ku kagari, ku murenge cyangwa se ku karere, abantu barahindutse. Bigasaba rero ko bagomba kongera gusobanurirwa neza uburinzi bw'igihango ni iki. Ntabwo navuga ko ari imbogamizi ikomeye, kuko natwe ibyo ngibyo turabizirikana, kandi nimwe twavugaga ko ndi umunyarwanda, kubaka ubumwe n'ubwiyunge, kubaka ubunyarwanda ni uguhozaho. N'abagomba rero gukora iryo toranya abo tugomba gufatanya, iteka turabizirikana, tukaba tuzi ko tugomba guhora tubanza gusobanura ubunyarwanda ni iki, kuba umurinzi w'igihango ni iki, arangwa ni iki, kugira ngo koko wa muntu uzagaragara ko ari umurinzi w'igihango azaba ari umurinzi w'igihango nyawe.
hari abandi bajya bitiranya bakumva ko kuba twagera ku ntego yacu ari ukugira umubare. Kugira abarinzi b'igihango si umubare munini, ikinini ni uburemere cyangwa se ni agaciro k'ibikorwa ahubwo tugenda tubona mu banyarwanda. Ibyo rero nta gihe bitahaba, nta n'igihe bitavuka, icyangombwa ahubwo ni ukuvuga ngo bimenyekane. Aho niho hajya haba rimwe na rimwe imbogamizi nanone, ugasanga hari ibikorwa byiza biri mu banyarwanda bidahita bimenyekana, ariko twe turavuga tuti igikuru ni uko biba bihari, ni uko biba biriho byubaka ba nyiri ukubikora, ni uko biba biriho bibera urugero aho batuye, kandi akenshi bigeraho bikamenyekana. Uko gahunda igenda imenyekana, navuga ko n'uyu munsi kuba tugize n'iki kiganiro byongeye gukangurira benshi cyangwa se byongeye kumenyekanisha bisumbye gahunda y'umurinzi w'igihango, ku buryo n'iryo toranywa niramuka ribaye uyu mwaka cyangwa umwaka utaha, hari abo tuzabona batari baramenyekanye mbere bakamenyekana, cyangwa se n'abandi bavuga bati reka duhaguruke natwe duharanire kugera kuri buriya butwari, duharanire kugira ibikorwa koko turiho dusobanurirwa, bakaba abarinzi b'igihango. Turi hafi kugana ku musozo, ariko si ntakubaje kugendanye nimba mu bumwe n'ubwiyunge uko mubibona. Tubona imibare iri kugira kigero cya 90% gutyo, ariko haracyari ibisigisigi bihari babangamira ubumwe n'ubwiyunge. Imbogamizi zo ntizabura, kandi ni urugendo abantu badashingura ngo batere intambwe kimwe. Birumvikana hari abihuta, hari abagira intege nkeya, hari abagenda basitara. N'ubuzima, ni nayo mpamvu bisaba guhozaho. Ni urugendo, ubumwe n'ubwiyunge, kubaka ubumwe bw'abanyarwanda twifashishije ingamba yo kwiyunga, ni urugendo rw'igihe kirekire. Abanyarwanda mu gipimo cy'ubwiyunge bagaragaza yuko bayageze heza muri uyu mwaka wa 2020. Ubushakashatsi burimo gukorwa buzatwereka uko abanyarwanda babibona, kuko ni isuzuma rinyura mu bushakashatsi buri myaka 5, tukabona igipimo cy'ubwiyunge uko gihagaze. Icyo twaherukaga cyari cyo muri 2015, ni icyo abanyarwanda bagaragaza ko bumva kuko bamaze gutera intambwe mu rugendo rwo kwiyunga ku kigero kiri hejuru, kugera kuri 90%. Hari bagaragaza ko babona bageze kuri 92.5%, ariko ubwo aho habarimo ni ukumva, kuko hari igihe abantu babyumva, iyo utabyumvise ukagira ngo ni ugufata imibare ugateranya gusa, ni ukumva ibigize icyo gipimo ni ibiki. Tuzagira umwanya wo kubiganiraho no kubisobanura. Ikigaragara ni uko imbogamizi zo kuba hari abakiziritswe n'amacakubiri, hari abagihari, bigaragarira mu bikorwa bitandukanye, bigaragarira mu mvugo, ndetse ukanabibona no mu byandikwa, mu nyandiko zimwe na zimwe, mu bitangazamakuru cyane cyane bica kuri za murandasi. Iyo ubona hari abagifite ibitekerezo birimo amacakubiri, birimo ivangura, birimo ingengabitekerezo ya jenoside, ibyo biba bitwereka yuko urugendo rugihari, kandi n'ubundi mu miterere yarwo tugomba kwitegura yuko ari urugendo rw'igihe kirekire. Mu byo dukora byose nk'abanyarwanda n'inzego zibishinzwe, tukumva yuko nta gutezuka. Icy'ingenzi ni uko abanyarwanda n'ubuyobozi bwabo, guhera ku buyobozi bukuru bw'igihugu, barashaka ubumwe, bashyigikiye ubumwe, kandi barakora ibishoboka byose, bafite umuhate wo kubugeraho. Inzitizi n'imbogamizi zikiriho ni nkeya, ariko imbaraga zimaze kubakwa zirahagije kugira ngo zizadufashe kugenda tugabanya ingaruka z'izo nzitizi. Ariko ku bigendanye no kugira ngo abari hanze wenda bamenye amakuru y'ibibera mu Rwanda, ubumwe n'ubwiyunge, abo barinzi b'igihango uko bamerewe, nk'usanga rimwe na rimwe hanze ariho hanaturuka amakuru atavuga neza ibintu. Mwe mukora iki kugira ngo ayo makuru abagereho kugira ngo babe banahinduka nabo?
ndatekereza hanze ubwo uvuga ngira ngo uravuga hanze y'u Rwanda mu mahanga. Icya mbere nuko buriya u Rwanda ni rugari koko. Kuko muri kwaguka k'u Rwanda kwakwanda k'u Rwanda no mu mahanga u Rwanda ruriyo. Turahita amahanga ariko abanyarwanda barahari, hari imiryango ihuza abanyarwanda, u Rwanda rurahagarariwe. Hanyuma kandi uburyo bw'itumanaho buriho ubu ngubu bugera ku muntu wese ahari hose. Iki kiganiro turimo gukora aha ngaha, uri mu Burayi, uri muri Amerika, uri handi ku mugabane wa Afurika no ku yindi migabane y'isi arabikurikira. Hanyuma ariko hakaba na gahunda zihariye zikorwa mu banyarwanda baba mu mahanga n'inshuti z'u Rwanda, dukora mu bufatanye n'abaduhagarariye mu mahanga na za komite z'abanyarwanda bo mu mahanga. Tutibagiwe mbere na mbere ariko gahunda izibanziriza zose, gahunda ya Rwanda Day, aho umurinzi w'ubumwe bw'abanyarwanda nyakubahwa Perezida wa Repubulika afata umwanya agahaguruka agasanga abanyarwanda aho bari hose hirya no hino ku isi, bagahura bakaganira ku Rwanda, bakaganira ku bumwe bw'abanyarwanda, bakaganira ku Rwanda bifuza, bagahabwa amakuru yagezweho aturuka mu buyobozi bukuru bw'igihugu. Iriya ni gahunda yagize akamaro cyane, n'izindi zubakiyeho rero zikomeza zikorwa na za nzego navugaga, zirakorwa kandi zizakomeza. Wenda muri iki gihe COVID hari ibyo yabangamiye, hari ibikorwa bimwe na bimwe twajyaga twumva bitashobotse muri aya mezi. Uburyo burimo kwiyambazwa ni gukoresha itumanaho, koranabuhanga mu itumanaho, gukoresha itangazamakuru, nko ku bijyanye ni ihame ryo kwibuka jenoside haranirwa ko itazongera kuba ukundi. N'abanyarwanda bari mu mahanga n'inshuti z'u Rwanda twabonye ko bitabiriye mu bikorwa nka komisiyo dukurikirana uburyo iryo hame, kuko ni rimwe mu mahame y'ingenzi mu rugendo rwo kubaka ubumwe n'ubwiyunge, kwibuka jenoside abanyarwanda baharanira ko itazasubira ukundi. Nubwo hari ingorane, abantu bagerageje guhura mu buryo bw'ibiganiro bakoresheje ikoranabuhanga, baraganira, bahana amakuru, bafatana mu mugongo. Izo rero ni gahunda zihari. Hari n'izindi, hari gahunda twatangiye, gahunda ya Ikaze Rwanda ku banyarwanda bari mu mahanga, kongera kubibutsa yuko bafite ikaze iwabo i Rwanda. Ari i Rwanda hano mu gihugu, kuza kuhasura, kuhakorera ibikorwa, aho u Rwanda rukorera ruhagarariwe kuri za ambasade, kuzisura, kujyana abafite ibyo babaza, ibibazo, ibitekerezo batanga, gukora ibikorwa bibahuza byongera kubakumbuza u Rwanda bishingiye ku muco. Ni gahunda ngari, kumenya uko bamenya ibikorerwa iwabo, made in Rwanda byabageraho, benshi bakunda, byongera kubakumbuza u Rwanda, bafasha abadaheruka mu Rwanda bakeneye amakuru, bakeneye kugera iwabo bagashobora kuhagera bakabona amakuru y'ukuri. Iyo ni gahunda ngari ubu twatangiye mu bufatanye na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga na za ambasade zihagarariye u Rwanda mu mahanga ya Ikaze Rwanda, kandi twizere yuko izafasha abanyarwanda. Ndetse nibutse yuko no mu banyarwanda bo mu mahanga gahunda y'abarinzi b'igihango nahigerayo. Buriya twavuze hano mu gihugu kuri za nzego zo mu gihugu, ariko hari n'urwego rwa diaspora. Kuri abanyarwanda bo mu mahanga nabo bahabwa urubuga, bagahabwa umwanya wo gutoranya abo babona baba abarinzi b'igihango, baba mu banyarwanda cyangwa inshuti z'u Rwanda babana hariyo. Tugiye kugana ku musozo, ariko ni iki mwasaba noneho abarinzi b'igihango bamaze gutoranywa, ni nk'ubuhe butumwa mwabagenera? Umbabarire, mbere yo gusubiza icyo kibazo mbanze ngaruke gato ku bijyanye n'ishimwe, ishimwe ry'abarinzi b'igihango. Ngo wari wambajije ku bari ku rwego rw'akagari n'umurenge n'akarere, ariko twibagirwa ko hari abo ngabo bagize ibikorwa by'indashyikirwa bazamutse bakagera no ku rwego rw'igihugu, bagenerwa ishimwe ridasanzwe rigaragaza ko kuri ari ikimenyetso cya bya bikorwa by'indashyikirwa.
aho bagenerwa umudari na seritifika, navuga ko ni urupapuro rusinye mu kinyarwanda niko twabyita, icyemezo cy'ishimwe ry'ubumwe bahabwa na nyakubahwa Madame Jeannette Kagame nk'umuyobozi mukuru wa Unity Club. Urumva ko ari ishimwe rero rikomeye yagiye akamanika. Cya cyemezo cy'ishimwe ry'ubumwe ni kimwe muri bya bimenyetso cyangwa se muri kimwe muri kwa kwivugira kw'ibikorwa bye. Uzagenda iwe, uzahakandagira wese, umwana uhabyirukira azabyiruka abona icyo cyemezo cy'ishimwe ry'ubumwe, akure aharanira koko kubigeraho. Ikindi navuga cyaje gishimishije cyane, tugomba no gushimira cyane nka Unity Club ndetse na Komisiyo y'Ubumwe n'Ubwiyunge. Umwaka ushize abarinzi b'igihango ku rwego rw'igihugu kuva batangira gutoranywa muri 2016 kugeza 2019, nyakubahwa Perezida wa Repubulika yabageneye ishimwe ryiyongeraho, aho buri wese yamugeneye miliyoni 10 z'amafaranga y'u Rwanda. Atari amafaranga twavuga ko ahwanye cyangwa se ari ikiguzi cya bya bikorwa, ahubwo yifuza ko umurinzi w'igihango yumva ko kwa kubaka bwa bumwe bw'Abanyarwanda ari urugendo koko ruhoraho, ashaka kubatera inkunga muri bya bikorwa byabo. Nabyo warumbajije nahita mbihuza mvuga nti umurinzi w'igihango, inama cyangwa se icyo twabagiraho nk'inama, icyo twababwira nk'icyo tubifuzaho, nuko twifuza ko batumva ko ibyo bakoze byahagaze. Ni ibikorwa bizahora byivugira, ni ibikorwa bishobora gukomeza gukura, nukubagira inama se cyangwa se nukubasaba ko twakomeza tugafatanya nk'Abanyarwanda, bagafatanya n'abandi Banyarwanda aho bari hose, bakakomeza ibyo bikorwa byubaka ubumwe bw'Abanyarwanda, babitoza cyane cyane urubyiruko. Murakoze cyane, reka tubari naha rero dusoreza ikiganiro cyacu. Dushimire cyane Iyamuremye Regine, n'umunyamabanga nshingwabikorwa wa Unity Club Intwararumuri. Turabashimiye ku mwanya mwaduhaye. Murakoze namwe. Reka tunashimire kandi Fidèle Ndayisaba, umunyamabanga nshingwabikorwa wa Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge. Turabashimiye namwe. Murakoze.